Data we! Umva nkubwire. Umbwire iki se? Hagarara aho. Ugiye? Iki? Ugiye? Ndagiye, ndatashe. Utashye he? Ibyo ndi kukubaza, mbese wowe uri kumbaza icyo ubundi? Impa amafaranga yanjye. Twavuganye uduturo tungahe? Dutandatu. None ubu uri kunyishyuza nkubise kamwe. Nje utambwira ubusa. Kamwe siko ntabwo ugomba kukishyura. I want problems always. Niba ari ibyo ushaka, reka nze nkwereke. Twavuganye uduturo dutandatu. Nje rero niba emera turangize maze nkwishyura. Njyewe nyishyura imaze kunyamaho we. Reka nje nkuko mpigamira nigendere. Muze, muze, umva nkubwire, sibyo? Ushobora kunyinisha nkahita nyikata. Ukabona aho umaze kubwira. Iki uremera ko ngenda? Uragenda ugiye he mbese? Niba ubishaka, utwo duturo dutandatu reka tuturangize maze nkwishyure. Ntabwo ushaka kunyishyura. Njye nkwishyura. Wowe nyine nawe. Ku gaturo kamwe. Hari undi uhetse mu mugongo wawe, agaturo kamwe. Ariko izi ndaya ko zo mu iyi minsi y'imikuru ko sinzi ukuntu zabayera. Agaturo kamwe wagiye ugira urwo runtu rungana nk'ingigini yose y'igiti, utekereza ko umuntu azababara? Ugomba nako kukishyura. Nzi ko twari twavuganye ngo uko ufite n'amazi nawe nta umva nta n'icondo. Cyane cyane ko kiramaze, ugomba kukishyura. Wayiseseka gasi, wari uzi ko kitamugonga. Rero utemeye gusa tuba turangize, nta bintu twavuganye. Ntabwo wava hano umenye kandi ari iwanjye. None niba ari iwawe. Ushobora kugenda nta kintu ufite, umeze nk'igikeri, ndabizi neza. Ariko buriya mumaga mwasuzuguye abasaza mo kugira ngo nta mbaraga bifitiye. Siko nureba nabi urataye nayo utahanye, yasigaye hano. Aha, ibyo ni ibintu uri kwivugira wowe, ibyo ni ibyo uri kwivugira. Ari igihe uriya waba uri kwigira ngo iki, umva uyikase nabyo twahangana, umva twajyana kure. Umva, hano hari imakasi n'urwembe kabisa. Umva muzehe rero, ndiko ndashaka kunyishyura amafaranga yanjye, uri kwitwaza ngo nawe warangije. Tugende uje kurangiza unyishyure amafaranga God yanjye. have mercy. Eh, nanjye nibyo nari nshaka. Tugende. Ariko si mama, umwaka gwabaga gugiye kurangira wabaga mubaye gutera. Mwana we, twagiraga akagurube. Akagurube. Mugatahwanya mukagayi. None ingurube zaraheze, ntawaga. Muri rano irirangiye ziratembeye iyo hirya ingurube kuzicisa ubupfundizi. Umva. Ingurube zaragwandikiye kuri Noheli wa mugani n'ubundi uko bazice zabacana. Ariko si muri turiya dusumbirigi twawe, ni nako muri ziriya mbeba zawe zo mu nzu haduhayemo tubaba tubiri tukikorera bonani. Uramutse nayikozeho ndaguha nyoko. I don't want peace. I want problems always. Uhagarara hejuru ushaka kujya urantuka. Ariko imitungo ni izanje ntabwo ari izawe, ufite izabo. Uzasanga nazishe nazinogonoye. Ubwo ushaka. Buretse nuko ntaramenya kubaga. Ndabwira amacupa. Iyi mbabura murayiteka imeze gutya. Gusa ubwo nakubwangana twadusimbura igiti. Wakuze uranshaka aho wabikora. Zana nkwibagire. Udukira. Dusumbire iki. Aho waba ushaka gupfa, nzatugurisha njya kurya umwana ngo wumve uri Yewe, kubyumva. nawe usigaye urarya abana, uzarya na nyoko noneho. Ubu se utangiye kurya abantu ungana gutya? Kera buriya wajyaga gutereta umusore, yajyaga gutereta isaka amuteretera akazana umugore atamuzi n'isura, none wandikiranaga ku mpapuro. Papa aje kuneterara. Ii, Reka manze yamwumve, azaba ari uwe. Mwumva Reka reka. si, mwumva ibiki? Aze yamwumvisha umunyu. Nyumvira ibintu ibitekerezo mama ufite abana b'iki gihe wagira ngo nta Kariyo mpamvu basaba batereteraga bakanga gutunga urugo. Niyo mpamvu sogokuru yagutereteye akaza akakuzanira amacupa, akakuzana amacupa umeze gutyo, uba ari wowe wagiye kwiteretera yakuzana umeze gutyo. Basubira ninda mwemera. None kubera iki we yakuzanye? Impamvu muzanaga abagore, njye nzamaze narakwitereta amaze namwumva umuntu. Nzareba uwo uzazana igihe uzazana. Ariko mwa bantu mwe, mwatera hariya hanze simukoze agatsima musaza muto yara ku kiraro. Nuko uri kwiraruza hehe wahaje? Nisiko ari kubona ndetse pe. Ubu siko turi kwitegura bonane. Eh. Turateka. Simukoze agatsima mvuye mu kazi kuma. Ema. Mana yanjye. Ntituzi ko papa yagiye guhaha, none wari gupanga sumbira igize neza murabari. Ahubwo se ziriho tuzibaye ko uri kumva akanyama kuko umunsi mukuru sha. Urabitse mu ikoti. Abasaza nka bamaze utabazi. Kaza nicaye ndi kubona n'urugozi rumfasha kubera inzara. Muragicara impande. Ariko nyiramari, uyu mwana uwanjye koko? Ni wowe nyine. Ntabwo rumwita ikigwa irurwa amara ko sara na nyama na agacucu cyane ku mabeka nyine, ariko nyiramari rero reka nkubwire. Kicara ugushita. Ako amazi afata ubundi mwuko kugira Kicara urugobe ukagushita. Cyangwa se mo kujaniriye buriya abana. Kimasi uzana ifu nteka umutsima turarya turarya. Kubanisha umutwe buriya abana ubu ngubu. Mu nzu hejuru mu cyumba ndaragamo harimo urugo urumuhereza rumushita. Abo bana ubu ngubu rero nta bashobogiraga ndera nk'uru rugo rubona guca koko. Rugari. Buriya kera kugira muri 90 aho se ubundi umushaka naho ari uhari rero ukurenganya nije musaza. Ubu papa wawe yaragutereteye akuzaniye umusezi. Ahubwo se kakamubaze kamushaka kuvuga ngo guhombanya uza kuzana mu kazi ntabwo mubona. Bagiye guteretara niko ari kumbwira. Eh, ubu turi kujyana ngiye guhombanya nyine. Urasi kandi ko ntabona akageni wa mwana wanje we ntabona akageni. Uramenye uriya wamwumvishe. Yewe, by'abana b'iki gihe batigo bisigaye biranshanga, ibyo bisigaye biranshanga pe. Nkubwira wa mwana wanje buriya ubu ntabwo uzi kiriya kibazo cyo mu kurwana na murashiya ndani yandera ntiyahitire. Kirere. Muri 97. I want problems always. Agamaze gusaza umuhungu aratagaye iyo nyuma muri kuba mvuye kurwana inzoga nuko yanekeye ibijumba none buriya weho buriya nuko nakadamu keza sogokuru ninde ni papa yaramurambagirije ese waba utagose udakomeye. Ubwo uri kumva wakuze ushaka kuzana umugore yakuranduramo amenyo ugasigarana imihanga. Tugenda gura udusumbira iki mukatuge nagura agakwavu mukakarya, ubu se ubu mwakaguragiye mfiti. Ariko mwana wanjye, urukwavu rukuze rwonkaga abana. Kimwe sa umugore. Ubwo nawe ngombaga abana si kubera iki njye ko rutanyona? Nk'ubu ngubu mva mu kabari maho byicuba mvaye kuzasumbiye none ngo. Arazimara pe. Eh, njye ko gasumbira iki ubaye ngo mukunda bene bagwakoza isosi nakuvizura mu mutwe n'ubwo mutwe nkagusatura mu kabiri. Ariko ubwo ugiye kurangira byose ibintu byanjye mubimaze. None se kana nkubwiye wa mwana wanjye nk'ubu ngubu isafiri iri mu busa ntabwo ukuntu umuntu yane ko nitarirangije kampe kurera kuna nakumva nta nubwo n'umuntu ubona yareba ubona agashaka ubona, ariko se no kwambara imiti iyo data we Nawe gakondo kuri kwinanura bimeze bite? Nanura mwana umurwayi w'inzoka buriya rero ahubwo kamanza nako kingana z'umusirikare agiye ku rugamba amaze ugiye ku rugamba mwana. Ugiye ku rugamba rwa hera? Nyine ngiye kwikoza ahantu haruguru cana nyine we mwahita undepana bantu uhita usohoka ubwo nyine jugujugujugu ubwo ugiye urumva bahanye inkoyoyo. Ewana kuraje. Ubwo uhita Kabisa. wendereye ukagenda ubundi bwo ibindi nkabyikurikirana nkamubaza muri bonane buriya turiyitaho gutera ukamugere tugiye kuguhitisha amaratora ari uguteka igisafuriya cy'intonore n'ibirayi n'ibihaza ari no kujya kwenda icyo kijama buri wese ubwo urahitamo kimwe uretse ko ntabwo nakwahitamo guteka ibishyimbo kuko ubimiraga udacagaguye wagira ngo ufite iduka mu nzu jewe rero ibyo misemo wabyanga utabyemeye turajya kwenda icyo kijama. Ewana niyo gahunda kabisa. Urabona ni ukujya kwenda icyo kijama kuko niba ufite depo mu nda harimo nk'imifuka nk'10 y'ibishyimbo kuko umiraga udakanjakanje wagira ngo ufite iduka mu nzu. Ubwo rero ndamutse mpisemo ngo duteke ibishyimbo n'ibijumba n'ibirayi n'ibihaza, nta n'ikintu na kimwe naramura. Ubwo rero tayari twagiye kandi. Njye mfite n'igikasike mani. Kazi gasi none urayijana aho ngaho tugiye kuri moto byawe, ntacyo bindebaho. Ubwo kizawe nanjye kizaje, ubwo turagahuza. Turabura mu kanya mu rugo mwana. Ya. Muri bo mukomera. Ayayayayaya, mukomera kandi akomeye. Ah, Noheli nziza. Noheli. Noheli ejo hano turi gusatira muri bonani. Ejo nako ahubwo si njye gushaka nyine ikijama cy'umunsi mukuru. Ego ni karibiji. Umva. Iyo se ni ikintu urukwavu ruko byarusohoka. Sohoka. Kubera ko nta muntu urimo. Uriya ari nyakatsi ntabwo. Kirazira gusubira mu nzu gato sinapfupfu n'umupfupfu nukeyo umupfupfu nukeyo mwankwavu. Nta nubwo azi no gukora akazi rero kwanza. Umupfupfu nukeyo. Oya, napfupfu nukeyo rwose buriya. Ubwo kamuzana ndi kubona sinzi wajya. Cyiza gisohore. Ntabwo ndikunda ko ari byo cyiza. Uriya ngiyi. Si n'umuri wababuze. Ndabagiye. Abasaza ndaka. Ubu waza kuvuza wambaye karuvati koko. Mbese rero. God have mercy. Oya sha. Oya buretse tuye. Turangirukanye. Utata kuniga nkuba rigize gutya ntabahita baniga bagahita bameneka gutya ugapfa bukwaha. Ubuguru buri kwera. Turangirukanye nta mafaranga naguhaye gararangiye. Aya muzehe. Amafaranga naguhaye. Muzehe sohoka genda. Asize nani? Abakubise ko ari gukubita mu isoko sohoka gasize. Komanda yanje. Ariko mwikorere injira. Injira. Muzehe sohoka, aya muzehe nasohoka. Abasaza batekaga ibintu. Kubera iki wowe kuja Batekaga amatwi abasaza. Muzasohoka. Sohoka aja hanze genda. Nonaha usanze hano ntabwo wamazi. Noneho ugiye kwizana. Amabaza. Amafaranga ganjye Reka twese duhagarare hano twitegeye. Muzehe sohoka mwana. Hano muri kunyina komedi, muri kunyina filime, muri gukina iki? Hano ni muzehe uri gukina komedi mwa. Muzehe. Kurasi nawe wowe. Hano ni iwanjye. Bari kukubwira. Ni uyu sohoka muzehe. Nshaka amafaranga Oya, ganjye neza rero ntabwo. ntabwo. Umva rero niba udashaka kumusohora. Umufungo wanjye ngiye kuwusubizayo. Ntabwo waba ufite ayawe ngo hagire ikintu ubura. Urukumva? Kwirwa rero uravuga ngo urahana na muzehe nanjye ndahana nawe. Niba uranyishyura ko guhana nawe umbwire mu gufasha kumusohora. Aho bitabaye ibyo ngibyo. Ndataninga bawuti nta kibazo baka ndataninga baka nisubire inyuma. None uyu muzehe arantegeka iwagera. Si warangije akazi kawe? Musohore rero. Nakarangije bya amafaranga Ko naguhaye muri ibi ngibi. Yego. Amafaranga si tuvuga ko wajombaga mu mwobo. Njye mu Jewe ntabwo ndikwa muri ibi ngibi. Mbese ninjye uri kuyabaza ninjye warurakujaho ninjye niho waruranjaho cyangwa uri kumbaza. Ndi uburiri si cyangwa. Nese byose si wowe ubiteye uje. Mbese ninjye uri kubibaza. Mva muzehe, iminota yawe yarangiye, ubu igisigaye ni ugutaha. Ndatanje hehe ariko n'amafaranga ganje. Bo, wa mugore wanje yarabuze ko ukundaga buriya uri kubona ko kugiye kurangira urumva buriya uvuye kuhafite kujya muri ko ni bonane ni bunani. Ni bonane cyangwa bunane byose kimwe. Amaze gusaza wa mugore wanjye reka atekereza nshaka kugira ni n'umunsi atekereza nimukari ndavuga ati dufahanka nuzikame wenda narara ko nubifashisha wa mugore kaza nkubwire uri kubona ko yego ntabwo dufite nyine ibya mirenge ariko nkatwe nk'abantu dufite umuryango famiye ntabwo gafamiyera buriya niko Iyi ni numva. famiye. Rero wa mugore we rero nta kuntu umuntu ajya guhaha akaboga akagura n'ikidomaci oya ntibivuza n'umusururu. Ubwo waba ugize neza ukatugurira ako kaboga nyine ku munsi mukuru umuntu agaserebura. Agaserebura sha. Hano utwo dufaranga nyine njya guhaha nyaruke. Uyu mwana aje ku Nyabutimvange aje kuzana ico kidomora cy'umusururu kwa ntuza kwa Bihemu yashigishe namubaje. Ubwo birahemu niba akaza ariko na n'inshuti yanjye turaziranye. Turabatumira. Ndakimarira mu nzira noneho raga. Urigira iru rwana Urigira. Ahubwo Araba harimo n'ibi turajyana ndatwara karindwi. Ariko sha. Kumva kidoma nshaka amafaranga menshi, ahubwo reka njya kubagurira igikoma. Ubugugu bwawe, igikoma kiba kigaburira sobukwe, nyokobukwe cyangwa Icyo kiraduhaza. Kirikazirisha ashiramo umunyu. Ariko kwabuze ubwenge, igikoma urakigaburira so na nyokobukwe na sobukwe. Gatatu turi kujana. Igikoma cyo kirahaza abantu. Inzoga. Uzana ayo mafaranga nigira. Umusururu uneshaga abantu. Ariko hariho kasike Bo. niyo Uzana barashigisha. amafaranga Kabaza cyangwa kabigize ibintu birebire, kazana amafaranga yo kugura umusururu. Kasike umusururu si. Igihe kinongeye kugeza kurangahira. Ikidomora cici. Oya, kiro kinyama we. Ni 550,000. Mana yanjye. Umva ibirimo arimo. Ntakikugura abiri Ariko shaka n'itanu. utonde turari kirimo arimo no kwambaza no kumushaka. Ndetse kubw'ibihumbi 20. Wa mugore kuna wana. Uyu mwana wanjye asigaye afite agasuzuguro nk'ak'imbwa y'inzungu. Nyagasani. Buriya wazamuhambira kuri ya nkingi mu rugo, kamukubita zikamusema. Urebe ko ikibazo icucu utinye kubona ikirimo arimo ko kubyaye aho twita amezi 9 twemeje ko turagura umusururu n'inyama. N'inyama. Amafaranga ndagafite nayakoresha. Cyo yazana. Ubwo cyahenye. Rero. Cyahenye na sha. Muyazane Buriya mukabiserebure. akaza kubwira wa mugore we uriya maka ni mwiza wagejeje cyane uzamuhire, ahubwo twifuriza abantu nka kamushamuhire sha, haguruka sha. Haguruka. Yewe. Ewe data we. Kamushamuhire sha. Oya, bagiraga gutya. Gute hajya? Shyira shyira. Bagiye. Umwaka mushamuhire. Yego sha. Twese.